Ariko injiji ziracyabaho mu gihugu nk'izi koko. Ngo avuye kuri banki, ngo bamutumye miliyoni 15, 15, 10, akagenda nta n'ahantu anzi. Ariko Mana, injiji ziracyabaho mu gihugu. Ushobora no kugira ngo umuntu ayariye kandi nta mafaranga nigeze ndya. Cya kigore turi cyari gihagaze hano, none ubu ngubu ndamubuze. Ubu ngubu ndabigenza gute? Ubu buretse wandije kuri telefone niza amayinite, ni ukuri. Ariko ni ikibage gusa. Ni ikibage gusa. Ahubwo se ko uba utazi ngo tuyatsimbe? Ubu wa mukobwa azengurutse na polisi bakadufata. Umuntu natse amafaranga ubu uramuzi? Bwire ngo barayajyanye amafaranga yanjye, urayama. Uri kumbwira ngo amafaranga barayatwaye, wa muginga we wowe. None chéri, koko ubu ugeze naho kuniga koko? Kugira ngo ngewe nongere kumvikana nawe, mpereza amafaranga yanjye bitari byaba nabi. Allo? Ko ubwo ntabwo urimo kunyumva wowe? Akoshebwa ni gute naza gufata miliyoni 10 nkasiga 15, ko hari undi muntu ugiye kunzanira izindi 15 koko? Utujeho gatoya, si uko ko ubu uragira ngo mbigenze gute? Wabaye utujeho gato, ariko nawe wishyire mu mwanya wanjye. Niba wafata 15 ukazisiga ukaza gufata 10, wowe wihanganye gatoya sister. Umva, ariko sinari nakubwiye ngo ntabwo nasiga 15 ngo nze mfate 10. Man, hari umuntu mbonye ngiye kwinginga ndebe ko yanzira akaza akayatwara. Uretse gatoya sister, umeze ute? Uraho, urakomeye? Meze neza, nta kibazo. Ko nshaka kugutumaza. Yesu, urakunda kwihutsa se, birakunda. Ihangane, ni umuntu uhagaze hariya hirya, umanukiye hirya gato ku bitaro werekeza hasi ahantu hari igiti kinini, agiye kuguhereza amafaranga miliyoni 10, zinzanire hano. Miliyoni 10? Miliyoni 10. Hari n'urugendo rw'iminota ingahe? Ni iminota 5 yonyine, ntabwo ari myinshi. Iminota 5? Kandi ndaguhemba, ni ukuri. Ubwo se urampangara? Ndaguhamo 500. 500? Ndaguhemba 500,000, ni ukuri, ndaguha 500. Oya, nta kibazo, nta birenze, business mba ndimo irinjiza cyane. Ndaguha 500,000, ugira vuba wihute. Urayampa cyangwa? Ndaguha 500, ntabwo ndi kugukinisha, ndaguha 500,000. Hagiye ngo Uri butambikire hano gutya, uramusanga ahantu hari igiti mo hariya hirya, niho ahagaze. Ahita aguhereza ibaga afite, ubundi uyinzanire. Okay, nta kibazo. Ubwo ngubwo ndanese ndamubwirwa ni iki? Yambaye gute cyangwa ngira Ahubwo reka nze manze mubwire umuntu nohereje ukuntu. Allo? Nakubwiye ngo wihanganye, njye kukohereza umukobwa wambaye akabodi k'umukara n'ipantaro ijya gusa n'iya kake n'inkweto z'umukara. Yego, nahagera uhita uyamuhereza yanzanire. Sawa, ubwo ugiye gutambikiramo hano, ugenda yaguhereza uyanzanire hano kandi ubanguke. We yambaye gute se kutambwira? Ni umusore ahagaze hano hirya, nta mayobera ahari, kuri biriya biti byo hirya, nta mayobera. Ahubwo gira vuba, urimo kumukereza. Ubwo ndi buhite mumenya? Uri buhite umumenya, urimo Okay, reka kumukereza. ngende njye None rero reka manze nkusabe akantu. Urabona nibwo bwa mbere Gute se kandi kuri ni ubwa mbere duhuye, kugutuma urabona ko nkutumye nkwizeye. Reba akantu nsigira kugira ngo utagenda bakaziguhereza ugahita ucaho ukagenda nkagushaka nkakubura. None se untumye utanyizeye kandi? Ndakwizeye, ariko nawe reba akantu nsigira, reba akantu nsigira. Urasanga Aho se negamye hano ku giti, urumva- ntegereje 15 bagiye kunzanira zindi, n'ubundi urasanga mpagaze aho, nta hantu ndi bujye. Uwo ahantu nsize Nta urahazi. kibazo, n'ubundi 500 ino baga nta kibazo, harimo amafaranga. Nanjye mvuye kuri banki, reka nihute ngende mpite nkorera n'ayo ngayo mbone kugenda. Ihute, urasanga mpagaze hano. Ndaje gatoya. Ihute. 500 yanjye umenye ko uyamba. Rwose nuhagera ndahita nyabaranya kuremo nyaguhe. Ariko injiji ziracyabaho mu gihugu nk'izi koko. Ngo avuye kuri banki, ngo bamutumye miliyoni 15, 15, 10, akagenda nta n'ahantu anzi. Ariko Mana, injiji ziracyabaho mu gihugu. Uyu munsi abana banjye bararya neza mu buzima, nitwa njye ko. Allo? Umeze gute? Meze sawa, ariko ntakubeshye. Amafaranga ninjije muri iyi minsi ngiye guhindura rimwe njye gukorera ahandi, ngumye gukorera muri iyi Kinihira bazamfata. Amafaranga ubundi nayo amafaranga ninjije noneho kuri uyu munsi ngo ndihe, wamara gutobora amafaranga nka miliyoni 10 ukaguma mu kazi. Nagiye mu rugo, ubundi mu rugo ngo kukugurira inkoko, yego ko icyo ni icyoroshye cyane. Ubanguke ndagutumira na ka karikeri tujya tunywa, ntacyo bitwaye. Ariko man, ntakubeshye, Kinihira ntabwo ndongera kuyikoreramo, ngiye guhindura njye ahandi hantu. Wenda njye i Kigali niho batazapfa kumvumbura vuba, naho ngumye muri iyi Kinihira bazahita bamvumbura. Sawa, ntacyo bitwaye, mu kanya ndagutegereje. Wa mugore se agiye hehe kandi agize kuba uwo yanyoreje nk'umubuze si yarahagaze hano ra? None ndore nawe ndamubuze, amafaranga yanjye miliyoni ubu ngubu, cyangwa agiye hafi hano. Mana yanjye, yibaze ko amafaranga yanjye ubu umusheri wanjye namubwira ngo iki koko? Ntabwo nabyizera, amafaranga yarambwiye kujya kuzana ntayo, uwo muntu ntawe. None ndore nawe dore ndi kumubura gusa. Ubu amafaranga yanjye kuko ndamenya nyabariza hehe? Gusa ubu rwa rugore kuko rugiye hehe? Mana we, ntabwo nzi ikintu gusa ishiri wanjye namubwira ngo iki ko ashobora no kugira ngo nayariye kandi nta mafaranga nigeze ndya? Ubu cya kigore dore cyari gihagaze hano, none ubu ngubu ndamubuze. Ubu ngubu ndabigenza gute? Ubu buretse wandije kuri telefone z'amayinite ni ukuri. Yo sister, bimeze bite? Ufite amayinite se ngo neza ntabwo nimero unyandikiremo? Mfite amayinite. Wamanda, kuko urimo gutitira wabaye iki? Waretse nkakubwira ukantiza. Yego nyine, banza umbwire ikibazo ufite, ndetse ndagufasha, ntazi icyo wabaye. Nta mugore muhuye se? Umugore duhuye? Oh, sorry, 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 oh sorry. Nta mugore muhuye ufite agakapu k'umukara karekare? Ntawe mbonye. Ak'umukara karekare akugize ate? Nizo mayinite, nizo mayinite, nizo mayinite. Akugize ate? 072. Reka nkurebere. Mana. 072. Mana we. Akugize ate wa mugore? Ribu ziramukurikirana. Ntwariye amafaranga, ntwariye agakapu, ntwariye ibintu byose. Yesu we! Arambeshye ngo njye kureba umuntu hariya hirya, ngezeyo ndamubuze, nta n'umwe mbonye. Ayiwe. Nari musigiye amafaranga yanjye, none ubu ngubu arayatwaye. Amafaranga yawe arayatwaye? Agutwaye nkangahe? Kandi yarayashiri wanjye se, yarayanjye. Ceceka twumve. Yari sheri wawe? Yego. Uyu nguyu udahamagaye ni sheri wawe? Yego, ni shiri wanjye. Kaze mufashe. Ntaragufata se? Uretse. Halo. Gerageza ushake network. Halo. Mube mwivugiye, uzaramwivugisha. Uretse mukuvugishirize ni network hano. Ushaka network. Halo. Mube mubwire ibimbayeho, nawe sinzi ukuntu warabyemera. Yego ye, halo. Halo? Wanga wangarure telefone. Halo, ndimo kugushakira network muko. Ni network. Network ugeza yose uri gushaka network. Ubundi wamuzanye ngo mwivugishirize ariko byakunaniye kumuvugisha. Buretse yenda kuyifata. Halo. Ni network, ni network, network. Ese ko wirutse wa mugabo? Ni network. Yego. Ma. Bitese. Dore kandi dore. Ibi si byo tujya dupfa, telefone yanjye niyo utangiye kwikuka. Iyi telefone ntabwo ari njye wayizaniye. Kuba warayizanye bivuga ko ntayikoresha? Mbese wowe yanatoboye abantu, ntabwo amafaranga tuyasangira. Byose birandeba. Telefone yanjye aba ari iyanjye. Wajya woroshye. Ma, reka nkubwire, imitungo yanjye jya umbabarira ukoresha iyawe nanjye nkoresha iyanjye. Hanyuma yo gufasha ibage nari natoboyemo ya mafaranga ya wa muntu. Ariko ni ikibage gusa. Ni ikibage gusa. Ahubwo se uba utazi ngo tuyatsimbe, ubu wa mukobwa azengurutse na polisi bakadufata, umuntu natse amafaranga uramuzi. Ntawinzi. Ntawinzi ariko nanone. None telefone si yo watse. Ku bwenge bwanjye nyine. Ku bwenge bwanjye. Ntabwo uzashake telefone. Reka manze nkubwire, uyu munsi tuvugana nkurikije amafaranga ninjije uyu munsi ndatuma idafite nayo ihuriye n'aka kakarasharamye kawe. Njye ndatuma fone. Nawe uri umunyoni guhita uyiforomata ako kanya. Urankinisha. Reka nkubwire. Nakubwiye ngo Kinihira sinongera kuyikoreramo musako. Ngiye kujya gukorera Kigali. Ujya mu Kigali? Ah. Ma, turajyana. Umva, Kinihira bamfata. Tujyane. Uzi bamfata. Noneho igikobwa ni ikigogira, nasanze kirimo kuvuga ngo bagituburiye. Ndakibwira ati: "None nimba bagutuburiye, reka nkuhamagarire kiba kinteye amayinite." Bankubise ku gutwi niheruka ntyo. Nawe niyo warashye cya kigoryi cy'umukobwa. Nawe n'umukobwa Ni watuburiye. umukobwa wambaye ukuntu yari yambaye ipantaro. Reka nkubwire ukuntu yari yambaye. Ntakirebye, yari yambaye akabodi k'umukara, hari n'inkweto z'umukara n'ipantaro ishaka gusa na kake. Nanjye uwo ni we. Yakaraze udusatsi Iyi ukuntu. telefone nayo ni iye. Maze mba ndakibeshye ngo hariya hirya hari miliyoni zingahe? 10. Abansigiye ibage ndebye ngo yari avuye kubikuriza shira amafaranga, benda gukora ubukwe no gukinga inzugi. Arewe. Ma. Hey. Sha, wazisoje? Hey. Sha, ubwo nareba imana ejo nakuzaniye ya mafaranga yasigaye nkakwishyura nkahita nzitwara. Hey. Sha, naribi. Ese byari uri hano ntabwo nakubuze mu rugo kumbura Chéri, hano. Kuri kujurarira byagenze bite? Chéri, kujurira bimeze bite? Nk'ubu ko mbikubwire gute ko mpane? None se bikugendekeye bite? Ntabwo waguma ibintu bimbayeho, ntabwo nakwizera ko ibintu bingana gutya byambaye umunsi umwe. Chéri, bikugendekeye bite kujurira? Umunsi ubu koko ndayaraye nkubwira ibintu bimbayeho. Wambwiye nanjye se? Ubwanjye ndumva byaneze. Ihangane umbwire. Chéri, telefone yanjye n'amafaranga nari mvuye kubikuza yose barabitwaye. Ngo amafaranga ngo barayatwaye, ngo na telefone. Barayatwaye. Amafaranga ngo barayatwaye. Ibyo ni ukubwira, chéri, barayatwaye. Cyangwa uri kunyinisha? Ntabwo ndi kugukinisha, uzumva nagukinisha koko. Amafaranga bayatwaye ute? Kutambwira amafaranga ngo barayatwaye? Utangiye kuniga gutyo, ni umugore yayintwaye, ntabwo muzi. Nta nubwo nabyumva, nta kuntu wambwira ngo amafaranga yanjye miliyoni ngo barayijyanye. Nase umunsi bayitwaranye na telefoni yanjye koko? Umva nkubwire, iyo mitwe ureba ahandi uyijyane, ngewe utaza kuyimbwira. Chéri, ntabwo ari imitwe. Utanyinisha, nta kuntu ngera amafaranga yanjye nari ngiye kwishyura ziriya nzugi ngo barangije no kuzikora, umbwire ngo barayajyanye. Amafaranga yanjye urayampa? Uri kumbwira ngo amafaranga barayatwaye? Wamuginga we wowe! None chéri koko ubu ugeze naho kuniga koko? Kugira ngo ngewe nongere kumvikana nawe, mpereza amafaranga yanjye bitari byaba nabi. None se uri kumva amafaranga yawe ari njyewe uyafite, ko nahuye n'umugore wambaye Utayagira se? Wambaye ibitenge, yarangiza akambwira ngo ujye kumuzana miliyoni, namuhereza nkamfashe nagaruka nkahita mubura. Ibyo wambwira byose, ntabwo nshobora kwihangana nabonye amafaranga yanjye. Urampereza amafaranga yanjye. Amafaranga yawe ntabwo ari njyewe uyafite. Au! Urampereza amafaranga yanjye, kaze nkwereka aho nkujyana. Sha, wewe ndabona uri mu mikino kuza unekaho imitwe ngo barakwibye. Chéri, wambabariye. Reka nkwereke. Ikibazo cyawe ni kimwe n'uko uzapfa udakize. Nta Wowe kibazo, watura mu gipangu nk'icyo ukananirwa gukira. Wowe ikibazo, amafaranga yakugiriye akamaro nayo wubatsemo aha. Umva sha. Kandi nayo ni abagabo mwararanaga. Ah, sha, jya ureka imiteto. Ubu papa we wamutuburiye angahe koko? Isiko sha, nyongeye gukubita simbabara, sumvisha nicyo mpamagaye ngo kize ngo nkigurire inkoko. Kirahinjira se kitabanje kumpa miliyoni? Njye nta miyaga nshyiramo, nta nkubita ntababariye. Nanjye ngiye kuzajya nshaka ibigore mbituburire. Ubundi rero wiga kugira tuburira abagore. Abagore ngo Njyewe ibigabo ubundi. Oya, kera kushaho umushinga wo kuba umupfubuzi w'umwana, kandi urabizi uri ikiremba. Ah, kanihangane, umva nyine nkubwire, ubu ngiye guhita ngenda, urumva mpite njya hariya. Ah, ikinihira mugani sha barahadukubitira. Oya, badufata ishakisha noneho. Ubwo utekereze tubigenze ko na gute? sitasiyo iba hano hafi, tugiye kwimukira byibura hafi aha. Turaba tugiye Gakenke. Tujye Gakenke. Mu Gakenke niho tuzajya dutaha hano Ikinihira bitatugoye. Yego. Kigali byatuvuna. Turajya mu Gakenke, nidutuburayo amezi 2, 3, ndaba mfiteho igipangu cyiza. Mu Gakenke. Yego ko. Sawa, ubwo ntari bitugende. Twagiye. Genda, manza ugende. Kamanza njye mu rugo, ntegura utwo ngomba gutegura ubundi Aho- ntegereze. Hano. Nagenda cya kigabo kitarahagera. Urabanza ugikure. Sha, nabanje gukura iki kigabo naba umva ntabwo byavamo. Sawa, Ubwo reka njye mu gikari, njye kureba uko biba bimeze. Sawa, gikuresha kwa mama n'urukuzi. Hello, ubundi se iki gitelefoni ngo gikoresha we? Kirimo guhinda. None ugira ngo agufashe se wamucika? Wagira vuba tukava mu nzira se ukareka. Gusa iby'ibigoryi Imana yasize ibigabye. Ubwo ngubwo reka mubwire ko turagera noneho Mu ma 7:00, mu ma Saa saba. Mu ma 6:00 hafi aho ngaho. Allo, 6:00, 7:00 turaba tuhageze. N'ubundi tujya guhita dufata imodoka kwa parking. Oya, humura, humura. Urumva se ugitanze twasigaranye. Mabuja, mukomere. Yego. Komera musa. Uretse yego, aha, okay, nta kibazo. Ngo igipangu bahita bagitanga ngo kandi yarakibona. Komera, komera. Uraho neza. Makuru yanyu se? Ubwo rero tugiye guhita tugenda, nitumara kugerayo ubwo duhite dukomereza. Tujye dukomeza nyine, dukomeze akazi. Makuru yanyu? Ni meza. Nime tugende. Yego, reka tuvuganeho Ushaka ko gatoya. tuganira ibiki harwo tuziranye nawe? Weho turakuzi. Ntabwo tuziranye, ariko twaganira. Mwese tubwire. None se tuganire iki? Ushaka kutubwira iki? Ushaka kutubwira iki? Urumva dufite None se gahunda. murumva kuganira n'umuntu ari ikibazo? Nta Kitaba ikibazo ngaho igihe tubwire. mudafitanye gahunda. Tubwire ibyo tubwira Kandi twebwe. rero telefone. Ariko se telefone, ujya kugura telefone wowe? Ko ndi kubona cover yayo. Cover zirasa. Zirasa we. Aka kamarete. Marete. Aka kamarete ko ndi kubona. Reka manze nkubaze, marete ni iyawe? Mu ruganda basohoyemo marete? Basohoye imwe. Shaka mutarancika. Ariko se waretse? Nyereka iyo telefone. Ntuyimwereke. Ntabwo Aka nyikwereka. gakapu ko ni akanjye, ndabizi. Ntabwo ibimenyetso byako. Ako Gasagati. gakapu inyuma karakudutse, hari ahantu handitseho n'ikaramu izina ryanjye. Itonde manze. Ubwo reka Zanze tubirebe, reka ritariho. tubirebe, ariko wa muntu. Zana- Reka tubirebe, Reka reka tubirebe. kuniga. Amaye inka. Mutarancika. Itonde turebe. Mutarancika. Ibimenyetso urimo kuvuga niba ari uko. Nyereka, nta muntu ndarekura. Twebwe se uraducika? Ahubwo bagufate tutakwica. Ariko se muri kubona ngo ni uko muri abasore n'abagore mwandenze amavi? Uzi ko buriya nshobora kuba noroheye ingegera. Reba. Eh? Iri si izina ryanjye. Wajya ureka ibintu by'imiti. Ni izina ryawe natwe twajyanditseho kugira ngo tutazayoberwa Ubundi se agakapu witwa kacu sha. Uranzi se? Uranzi? Nyine Ntabwo nkuzi. twebwe uratuzi. Ngaho findi izina ryanditseho hano. Eh? Niba utaranagenzuye ngo ukagenzure neza. Handitseho icyerekezo. Yego, aho Ko handitseho. Eh? Handitseho gute wowe? Handitseho Jado. Iri si ryo? Uyu mugabo yahanzweho n'abadayimoni. Iyi telefone muri cover yayo uzi ikintu cyanditsemo? Isobanura bayifungure. Vugira tuyifungure turebe. Hasizemo marker. Umuhungu rero. Kumva. Niba Niba utaranayifunguye ngo urebe. Ariko Mutarancika ko narangije kubibona Ariko ko ibi se ubundi wampaye inzira bintu nkigende? byose ari ibyanjye. Ntibyaho. Ahubwo amafaranga, umva wa mugore. Kera ko wari uzi gukubita nk'icyo wagikubise tukigendera. Yabigerageje akareba, yabigerageje. Umva, Yamfashe, nubwo uri umusore, Yamfashe, utireba ngo mwandenze amavi. Nyine oroshya akaboko. Umva wa mugore. Woroshya akaboko tunaganira. Yari Urashya tuganire, ureke ibintu byo kuzana. Amafaranga yari muri aka gakapu ndayashaka. Kuba amafaranga se? Amafaranga se kugira agakapu bivuga ko harimo n'amafaranga? Si uko. Aka gakapu kaburanye n'amafaranga miliyoni. Kabaranye nangahe? Miliyoni? Are. Ubura umugabo watunga miliyoni usibyo? Wewe umugabo watunga miliyoni. Ibyo muri gukina nabyo Wambaye murabizi. umupira wa 60 Umva ureke musore, ibintu byo ibyo muri gukina Oya, nabyo wituniga, jya ureka ko ibintu byo mutancika, ko Umuntu mutancika. yambara umupira w'amafaranga igihe cya senkana agatunga miliyoni, utazi no Ubwo kwiyogoshesha rero umusatsi. ubwo mwarirebye mwigwa mwambaye ibitenge bya 30, Twaramaze. mukigwa muratuburira abantu. Nawe ukambara ikote rya senkani Ufite bakagutuburira. miliyoni ariko we. Mutarancika. Ubu mwebwe ngiye kubashyira Abayobozi. amafaranga ari hano agomba aboneke, muri kumva? Ushatse waturekura tukigendera. Iyi, turekure twigendere, ariko tuzakugurira urwawe. Ibi bintu ni ibyanyu, iyo telefone ni iyawe. Ubu ni sawa, rekuye amaherezo tukaguhereza tukigendera. Miliyoni yari irimo aha urayifite ngo mumereze tutiriwe tujya Rekura mu buyobozi. twigendere. Tuyamuhe. Miliyoni irimo urayiza. Cyane. N'ubundi ruturaburije, nta nubwo twazongera kubona ahandi twiza. Miliyoni yawe. Oya, ibyo ntabwo nabyemera, mwazatuburira n'abandi. Ngiye kubashyikiriza ubuyobozi, muze tugende.